Muri cyagi tondo kidi yakuza ubwishoro ry'ibigeragezo akagisha vune mibabano iryo joro rizava mi gitondo nange niteguye kuza kiririmbamo. Alléluia, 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 alléluia. Nongeye kubasabira umugisha mu izina rya Yesu. Murambure ibiganza mwakira umugisha w'Imana. Haleluya. Mubakwe nk'amabuye mazima. Haleluya. Kugira ngo mube inzu y'umwuka koko nyayo yuzuye. Kandi twubatse ku rufatiro ari rwo Kristo. Biriya yavuga ngo uwo ni we buye rizima ryanzwe n'abubatsi. Ariko ryabaye rikomeza imfuruka. Haleluya. Ngo natwe twubatswe kuri urwo rutare. Nk'amabuye rero mazima kandi dufite ibyiringiro yuko nyuma y'ubuzima hari ubundi. Badusomeye baravuga ngo uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Haleluya, ijambo ryiza cyane. Hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Na Mwuka rero akabihamya ngo ye bagire gutera ngo baruhuke. Ngo kuko imirimo yabo igize gute igiye ibaherekeje. Natekereza ko n'inyuma mu nyungu. Yego, aravuga ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe, bahubwo babiboraga biri kure cyane bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Abavuga batyo baberekana yuko bashaka gakondo. Iyo barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo, ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru. Nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, kuko yabiteguriye umudugudu. Uvuge cyane ngo amen. 22:12 haravuga ngo dore ndaza vuba zanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Amena. Twinjiriye muri ariya magambo, twongere dukumbure iwacu, twongere dukumbure igihugu cy'iwacu, kuko ubuzima turimo buzavaho buzarangira. Hari ubundi buzima hirya y'aha ngaha. Haleluya, haleluya. Pawulo yandikira Abaroma yababwiye iby'umuhamagaro n'intambwe zabo. Aravuga ngo abo Imana yamenye kera ngo yabatoranije kera ngo gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kandi abo yamenye kera abo ngabo ku ntambwe ya kane ngo yarabahamagaye, ku ntambwe ya gatanu abo yahamagaye ngo yagize gute yarabatsindishirije, ku ntambwe ya gatandatu abo yatsindishirije yagize gute ngo yabahaye ubwiza. Haleluya, haleluya. Urumva ahantu byahereye. Yatumenye kera, aranadutoranya kera, arangije aradutegura. Haleluya, adutegurira kugira ngo tuzase na Kristo, kuko ngombwa agomba kuba imfura muri bene se benshi. Arangije kandi araduhamagara, amaze kuduhamagara aradutsindishiriza. Nyuma yo kudutsindishiriza kandi dutegereje kwinjira mu bwiza bw'abana b'Imana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Aho ngaho rero niho urwo rukumbuzi ruri, cyane cyane ko biva mu mugambi w'Imana. Yesu ajya gusubira mu ijuru mbere y'uko agenda, yigeze kuganira n'abigishwa arababwira ngo ndagiye, ngo ariko nubwo ngiye nzagaruka mbajyane, ngo kugira ngo aho ndi namwe muzagiremo, ngo namwe muzabeje. Nuba ngo yagiye kudutegurira, aravuga ngo kwa Data hariyo amazu menshi. Ngiye abadahari ngomba mbibabwiye. Lote bando, haleluya. Kwa Data hariyo nanjye inzu yanjye irahari nawe yawe irahari. Yesu ashimwe cyane, kuko yatumenye ryari, kuko yatumenye kera. Hari ibirori birimo bidutegurirwa tuzabamo. Amina. Muri cya gitondo kigiye kuza
ubwishoro ry'ibigeragezo akagisha vuna imibabaro iryo joro rizavamo igitondo nanjye niteguye kuza kiririmbamo haleluya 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 yeze mbembe dopele mbele tuzabayo ni ku muri ibyo ari ibyo ngo nimuhumure abera tuzata yesu ashimwe cyane haleluya haleluya tuzaba kuri ya ngoma tuzaba kuri ya ngoma imibabaro ishize tuzaba kuri ya ngoma tuzaba kuri ya ngoma imibabaro ishize tuzaba kuri ya ngoma amen amen yesu ashimwe cyane amen haleluya haleluya hari isezerano musiko isezerano rya kera tubona imana ihamagara Aburahamu imuvana muri Uri y'Abakarudaya iramubwira ngo siga umuryango wawe siga inzu yawe usiga igihugu cyawe ukivemo nkujyane nkwereke igihugu nzaguhera mu mugisha nzogeza izina ryawe nzaguhindura ubwoko bukomeye niko Imana yamusezeranije ngo kandi amahanga yose yo mu isi bazaguherwamo ikira azaguherwamo umugisha aho ngaho rero urumva iyo foto iyo shusho Imana ihamagara Aburahamu ikamusezeranya igihugu ikamubwira ko izakiraga urubyaro rwe uko natwe niko natwe dufite isezerano ry'igihugu haleluya haleluya muzi ko urubyaro rwa Aburahamu nk'uko twabivuze umunsi w'ejo hari igihe rwabaye muri Egiputa Egiputa babaye mu buretwa nyuma y'ibihe byiza babanje kugira bigufiya bahura n'akaga batangira no kwica abana b'abahungu ariko ngo baje gutaka batakira Imana maze gutakwa kwabo kurazamuka kugera ku Mana Imana ihamagaye Mose iramubwira ngo n'ukuri ngo mbonye kubabara ku bwoko bwanjye ngo ndetse numvishe gutaka ngo batakishwa n'abakoresha uburetwa ngo kuko nzi imibabaro yabo ngo none ndamanutse ngo ndaje kugira ngo mbakure muri kiriya gihugu cy'aka mu gihugu kibi mbajyane mu gihugu cyiza haleluya bajyana mu gihugu cyiza gitemba amata n'ubuki batandukane n'iriya mibabaro Imana yacu tugirire neza haleluya haleluya bajyaga bumva amakuru y'icyo gihugu bakagira amatsiko yo kuzakigeramo kuko mu masezerano bari bafite bari uko bazaba muri icyo gihugu cyasezeranijwe uhereye kuri Aburahamu na Isaka na Yakobo ngo bajyaga bagikumbura rero bajyaga bumva inkuru zacyo abakuru babaganiriza umunsi bakigezemo ngo baranezerewe cyane haleluya ngo baranezerewe cyane bagubwa neza birabarenga barishima bibagirwa umubabaro cyane cyane ko abaje no guca mu butayu imibabaro yo mu butayu baragenda barayibagirwa bariruhutsa bagubwa neza baje kugira ikibazo kimwe gusa kuko igihe cyageze ngo bakaza kudamarara noneho ntibaba bacyubaha Imana nk'uko yari yarabategetse kuherabwiye ngo nimara kurya mugahaga muramye ntimuzibagirwe ngo rero baragiye bararya barahaga maze barangije baribagirwa nibwo rero abanzi babo Imana yagiye bareka akaza bakabasiribanga bakabagirira nabi kugeza ubwo baje no kuvanwa mu gihugu cyabo bakakivutswa bakajyanwa mu bunyage muzi ko abo mu gice cya ruguru bajyanwa mu Ashuri igice cyo hepfo bajyanwa i Babuloni rero aho ngaho bageze i Babuloni nyuma y'ibyishimo byinshi amahoro menshi kugubwa neza mu gihugu cy'isezerano bageze i Babuloni ibintu birahinduka indirimbo zibashiramo barababara bagize agahinda kenshi bibuka ko n'ibibabayeho ari wo bizize ngo noneho umubabaro ubabana mwinshi bagira agahinda bareka kuririmba bareka ibyishimo ngo bamanike inanga zabo kubita ibyameraga ku migezi y'i Babuloni ngo aho ngaho ngo niho abanzi babo bajyaga babasanga bakaza kubishima hejuru ngo bakaza kubashakiraho ibyishimo ngo bakababwira ngo nimuturirimbire sha ku ndirimbo ziwanyu ngo nabo bakazajya babasubiza ngo ariko se ubundi twaririmbira dute indirimbo y'Uwiteka kandi turi mu mahanga ese muzi kuba hari indirimbo tutaririmbira ahanga ariko tuzaririmba nitugerayo haleluya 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 iyo ndirimbo tuzayiririmba Yesu ashimwe cyane muzi ko bagarutse nyine bajyaga batanga ubwo buhamya bamaze kuva i Babuloni baragarutse i Yerusalemu bakazajya bibukirana noneho bagashima Imana niho bavuze izabu ngo twicaraga ku migezi y'i Babuloni ngo tukarira twibutse iwacu bajyaga bakungura iwawe Yesu ashimwe cyane
gutwishiraga ku mugezi wa Horoni tukarira ngo twibutse iwacu siyo bakabare mu ruzi byaba bagaho ngo bakavuga ngo ntabwo twaririmbira indirimbo y'Uwiteka turi mu mahanga bakahiga imihigo bakavuga ngo Yerusalemu we ngo ni inkwibagirwa ngo ni ukuri ngo ukuboko kwambi ku buryo ntikukongere kuko urusengerwaka ngo ururimi rwanjye rufata n'urusengerwakanwa ntibikabeho kuri uko nakwibagirwa Yerusalemu ngo hanyuma ngo kayirutisha ibyishimo bya Imana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Turakumbura ikindi gihugu noneho kitari icyo ngizi. Bo bakumburaga igihugu kirimo n'imibabo kuko bari bakirwara, bari bakihura n'intamba, bari bagifite amapfa, bari bagifite ibyago bitandukanye. Ariko igihugu tujyamo ni igihugu kitabamo ibyago, ni igihugu kitabamo amakuba, ni igihugu kitabamo agahinda kariko kose. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Hari ikindi gihugu, hari iyindi si ndikuburira ndyarinde ngo hari iyindi si nziza cyane muri ndyavuze ngo igihugu cyiza ngo kiragutegereje mu ijuru ngo kizicarwamo n'abatowe nana n'abatowe na Yesu. Nicyo gihugu Yobu yibutse ari mu kaga kenshi muzi ibyago byamubayeho, ukuntu Satani yamunyazibye, ukuntu abana bamushizeho, ariko yajya kwatura akavuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka yarampaye, none Uwiteka arishubije, izina rye rihabwa icyubahiro. Mumaranisha n'imibabaro kubwira nayo magambo uko n'imanda y'Imana izavuga ngo bapfuye basurwe ngo haleluya, haleluya, ngo natwe duhindurwe. Yesu ashimwe cyane. Ngo barya bapfuye ngo nibazuka ngo bazazuka ngo utazongera kubura. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya, ngo twebweho duhindurwe ngo kuko uyu mubiri ngo ukwiriye kwambara utabora ngo kandi ubwo bizasohora ngo uyu mubiri ukambara kutabora n'uyu kukambara kudapfa. Ngo nibwo hazasohora rya jambo ngo urupfu rumizwe no kugira ngo rumizwe no kunesha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ngo warupfuwe, kunesha kwawe kuri hehe? Warupfuwe, urubori rwawe ruri? Urumva urupfu muri ibyo byavuze ngo ngo rwajyaga rudutinyisha ngo Yesu arangije guhindura irembo. Urabona ukuntu tuzasoza turwishima hejuru, urupfu tuzarwishima hejuru. Ngo ibyaha ngo nibyo rubori rw'urupfu, ngo imbaraga kandi z'ibyaha ngo ni amategeko, ngo ariko Imana ishimwe bw'iduha kunesha ngo kubwo umwami wacu Yesu Kristo. Agakomeza avuga hasi ngo nuko mukomere mutanyeganyega ngo murushaho iteka gukora imirimo y'umwami ngo kuko muzi yuko umuhate wanyu atari ubusa ku mwami. Haleluya, umuhate wanyu si ubusa ku mwami. Alex, umuhate wanyu si ubusa ku mwami. Abaririmbyi, umuhate wanyu si ubusa ku mwami. Abakristo, umuhate wanyu si ubusa ku mwami. Yesu ashimwe cyane. Abayobozi, umuhate wanyu si ubusa ku mwami. Bareba tweretse filime mwabibonye, ubwo iyi manda izavuga itorero rikazamuka. Yesu ashimwe cyane. Ubwo rikagenda hari igihe rizamara abitorero bamurika imirimo yabo. Buri gihe imirimo dukora umenye ko yandikwa ahantu kandi ingororano z'iyo mirimo zirahari. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Hazaba igihe cyo kumurika iyo mirimo. Mwararirimbye, mwakoreye Imana. Yesu ashimwe. Mwavuze ubutumwa, mwakoreye Imana. Mwatanze amaturo, mwakoreye Imana. Mwakoze ingendo zivuga butumwa, mwakoreye Imana. Mwasuye abakene, mwakoreye Imana. Mwasuye abavandimwe mujya kubakomeza no kubabyutsa, mwakoreye Imana. Iyo mirimo yose yandikwa ahantu. Haleluya. Abitorero bazajya kumurika iyo mirimo. Nimusoma urwandiko rwa mbere rw'Abikorinto igice cya gatatu umurongo wa 13, batubwira ko imirimo twakoze izahishurwa kuri uwo munsi, hanyuma kandi ngo izagerageshwa umurimo umuriro. Ngo noneho ya mirimo umuntu yakoranye urukundo, iyo ngiyo izagumaho, hanyuma izabonerwe ingororano. Ngo ariko noneho abazaba barakoranye ubwibone n'ibindi bitandukanye bakoze nabi iyo mirimo, iyo mirimo izashya. Ariko ngo nubwo izashya kuko umuntu azaba yagezeyo ngo azarokorwa, ngo ariko ngo azameze nk'ukuwe mu muriro. Uwo mujyi abantu babyibagirwa ko Yesu azagaruka. Yesu azagaruka. Haleluya, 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 haleluya. Mu Batesalonike igice abantu mbere igice cya kane kurongo wa
ni ijwi rirenga ngo ni rya marayika ukomeye ngo ni impanda y'Imana banonura ko ukora mu buryo bw'ibinyoma bwa buhanuzi bwose bw'ibinyoma mujya mwumva mubona ni ukubera uwo mwuka wa Kristo urimo ukora ariko uyu munsi wa none ntabwo abasha gukora ku mugaragaro kuko bibiri tubwira ngo umurwanya aracyagize gute aracyahari kandi uwo ntawe undi niwe torero Imana yacu tugirire neza amen hazabaho ibyago byinshi rero icyo gihe abantu bazaba baracyane mu Bisirayeli bazaba baramugumye biravuga ngo nibwo agakiza ngo kazagira gutya gahindukire kagaruke mu Isirayeli kuko banze gukizwa n'amaraso y'umwana w'intama icyo gihe abazabimenya bazakizwa n'amaraso yawe abo nibo bazakizwa n'amaraso yawe reka twongere tugaruke mu ijuru igihe cy'ibirori kimaze indi myaka itatu n'igice irangiye Bibiliya iravuga ngo noneho Kristo azaza mu isi azaza ngo agaragiwe n'ingabo ze azabaje kwima ingoma y'imyaka igihumbi ariko kandi azabaje nk'umutabazi uje gutabara Abisirayeli kuko bazaba bari mu kaga gakomeye amahanga azaba yarabahagurukiye bose yarabazungurutse hanyuma aze kubatabara bwa butatu ngo buzikora n'ingabo nyinshi ngo buze kurwanya uwera Bibiliya itubwira ko nta nubwo nta n'intambara izaba icyo gihe ngo ahubwo azabicisha inkota iva mu kanwa ke ngo hanyuma ya nyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma ngo bazafatwa bajugunywe mu nyanja yaka umuriro n'amazuku aho bazabazwa iteka ryose ku manywa na nijoro hanyuma nyuma yaho nibwo Satani nawe ritubwira ngo ni uko hamanuka marayika ukomeye ngo afite urufunguzo rw'ikuzimu ngo afite n'umunyuru araza boha Satani ngo aragenda mukingiranira ikuzimu hanyuma ngo ashyiraho ikimenyetso cy'ubushishi kugira ngo azamare imyaka igihumbi atayobya abantu atabakoresha ibibi nk'uko ajya abigenza Bibiliya iratubwira ngo icyo gihe nibwo Kristo azima ingoma y'imyaka igihumbi orane bahubwo abantu bazarama abantu baza umwana abantu bazajya babona n'inyamaswa bayiryameho mbese bizaba ari ingoma y'amahoro izaba ari ingoma y'umunezero ariko mbere yuko yimiye ngoma babandi bapfuye babandi bishwe kirya gihe ngo nibwo bazazuka kuko bagomba kuzimana na Kristo imyaka igihumbi Yesu ashimwe cyane abo ni bande abo ni abanze gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa bataramije ya nyamaswa bakava gushyirwaho n'ikimenyetso abo nibo bazazuka hanyuma bimane na Kristo iyo ngoma y'imyaka igihumbi ngo imyaka igihumbi nishira birivuga ngo Satani azabohorwa ngo ajye kuyobya amahanga ngo azunguruka amahanga agende ababwira ati ariko urumva hazaba hari amazi imyaka igihumbi y'amahoro y'ibyiza noneho ngo azaza abashuka atari ku bundi mbere hose ntabwo muzi ko iyi si ntabwo muzi ko yari iyanjye abashuka bati mureke tugende tubarwanye urumva umurwa mukuru uzaba ari Yerusalemu niho umwami wacu azaba ari kumwe n'ingabo ze Yesu ashimwe cyane haleluya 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 ngo noneho Satani ngo azayobya amahanga ngo abakoranye n'ibintu by'uburyo bwose by'intambara bavuga bati ni ya nyuma turayirwanya irarangiye ngo baze bazunguruka amahema yabe bibwira ko bagiye kubica bakabarangiza wagira ngo hazaba iki Biriya iravuga ngo umuriro uzamana kuva mu ijuru bakiteguye bari standby ngo noneho ngo umanuke bose ugire gute ubatwike bose ukabakabaye ngo icyo gihe noneho Satani nawe nibwo azafatwa ajugumwe hehe ajugumwe muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku asangeyo bagenzi be aribo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'iki na wa muhanuzi w'ibinyoma kandi ngo abantu bose barazuka ni ukuvuga ngo ba bandi batazutse mu muzuko wa mbere bose bazazuka ngo inyanja izagarura aho yatwaye mbese buri wese urupfu yapfuyemo azagaruka ngo noneho ngo ibitabo bizabumburwa ngo ni icy'ubugingo kibumburwa ngo umuntu wese utazaboneka muri icyo gitabo cy'ubugingo ngo nawe azagira ngo azajugunywa muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku ahazabazwa iteka ryose ku manywa na nijoro Yohana amaze kubona ibyo ngibyo abona agakiza agasohora noneho Yesu ashimwe cyane aravuga ngo nuko mbona ijuru rishya n'isi nshya ngo kuko isi ya mbere n'ijuru rya mbere byari bitakiriho ngo n'inyanja yari itagihari ngo abona ururembo
Hallelujah, hallelujah. Yerusalemu nshya rumanuka ruva hehe? Ruva mu ijuru ku Mana. Iyo niyo Yerusalemu twebwe tuzabamo. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah, hallelujah. Mu gishushanyo cy'abakera bavuga ngo Yerusalemu, bavuga ngo ningwibagirwa ngo ururimi rwanjye rufatane n'urusenge rw'akanwa ngo ndetse n'ukoko kwanjye kwibuka kongera gukora kuri twebwe. Iyo ni Yerusalemu dukumbura dushaka. Hallelujah, hallelujah. Iyo Yerusalemu nshya tuzabamo. Yerusalemu izamanuka iva mu ijuru ku Mana. Imana ishimwe cyane. Iyi si y'imiruhore n'amakuba ntikabashuke ntikabatware. Iyi ngiyi izashira izavaho. Imana ishimwe. Iyi miruho yose izarangira. Kandi uzanesha iyi si n'umubiri ndetse na Satani. Ingororano zirahari. Imana izatugororera. Hari umuririmbyi wari bivuga ngo ihangane gukorera Imana. Imbere yawe hari amakamba. Mudaravuga ngo hirya yuriya musozi ngo naruriya ruzi avuga Yoroda mu buryo bw'umuntu aravuga ngo nzabona yizi ngo nzabona y'umudugudu mwiza. Yesu ashimwe ariko. Haleluya, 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 haleluya. Icyacu ariko Yohana yaramumurije ngo yeretswe abera bageze mu ijuru ngo arabitegereza ngo arebe ukuntu banezerewe bishimye ngo bafite amashami y'imikindo ngo banezerewe baririmba ngo agakiza nak'umwana w'Imana n'andi magambo meza ngo arabitegereza banezerewe ngo bari kumwe n'abamwereka ngo aramubaza ngo Yohana bariya bamusura bamenye aramubwira ngo mwami wanjye ni ubizi aravuga ngo bariya nabave mu rurya mubabaro mwinshi wo mu isi ngo nicyo gituma bemereye intebe y'Imana ngo bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro ngo kandi dore yicara kuri ibyo ntebe ngo izabambaho ihema ryayo ngo ntago bazongera kwicwa n'inzara ukundi ngo nta nyota bazongera kugira ukundi ngo nta n'icyokere bazongera kugira ukundi ngo nta n'izuba rizongera kubageraho ukundi. Haleluya, haleluya. Uko umwana w'intama w'imbere hagati muri iyo ntebe ngo azawuhira amasoko y'amazi y'ubugingo. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ibyo ni ibyiringiro byacu kandi ibyo ngibyo biradutegereje. Nubwo rero duca mu bikomeye gute urumva ko abazihangana biravuga ngo uwihangana akageza imperuka uwo ngo azagira gutera uwo ngo azakizwa. Ariko abantu bazi Imana yabo. Yesu ashimwe. Abantu bazi Imana yabo ibikurikiyeho ni mu byuzu. Abantu bazi Imana yabo bazagira gutera. Abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakore ukakira Kristo ukabana nawe ukagendana nawe uhereye none